YouTube channel. It's your girl Chris Hoza. Nizere kumeze neza. Noheri nizere kwagenze neza. Kandi bifurije umwaka mushya muhire tugiye kwinjiramo. Ndabizi ko nari narangije kuvuga ko video mperutse gukora ari ya nyuma y'uyu mwaka, ariko ndakeka ko byananiye kwifata. Hari ibyifuzo mwakomeje kunyereza by'indirimbo mushaka kubona, kandi asangana nta kintu nabahakanira. So hari indirimbo mwagiye mwansabye yancitse sinayireba, y'umuhanzi bita Mico the Best. Mico the Best nigeze kureba gusangira namwe indirimbo ye yitwa Igare. Ndayisiga hano hasi mugende mwirebe ku bantu wenda tutayisangiye. Ubungubu none yazanye n'indirimbo yitwa Umunamba cyangwa se Umunamba. Ega sinzi amasaku ngomba kuyakwivugamo, ariko ni indirimbo ya Mico the Best. Reka rero tuyisangire turebe ibyo yaduteguriye muri iyi ndirimbo. Mfite amatsiko sindayumva, ariko mwarambwiye ngo nyirebe. So nzi ko ari umuhanzi witwara neza mu kibuga cy'umuziki. Sinzi uko nabivuga, ari umuhanzi witwara neza uyu mwaka. So reka turebe ibyo yaduteguriye. Twagiye barayozaga nkabona nkanabura gatoya. Furo surgui buda, kanda mazi sahi buda, tando kanye chane na mandiba namba. Hey, nimba je kutuza ni zandi mize zibifefa kwa humi igari. Dumba diku nukirgu ino. Fitukua kuindiri mbranyira hana chimwe numbisi. Hey, wanzi uyumga kawara dukuchanze mumitu kwe. Indiri mbundu sigeti ya kuzumba tukawadufte dictionary hafi ngumba. Fuko kumenya ibyo ari kuvuga ko ntabwo ikiri simple, ntabwo make them in their complicate. Okay, umba it's all love. Okay, ariko nabwo wahuru ari ubuhanga, nabwo wahuru ubuhanga nyine ni strategy tu bihaye. Tukomeze urayi polizo bimodoka no mwakaka ikeneraga wariko nibayikeshe umuhaye chance. Did you just give her just what? Nge ukundi nge nkunda chemistry na affection hano birampanya, ariko nimba sinzi sindamya topic y'indirimbo, ariko mbega amatsiko yange aranyisha, ariko sindi kubona neza ubushaka kujya. Ese Umunamba ni nka kwa kundi abantu bakora ku kinamba boza amamodoka? I think that's that. Bref, reka dukomeze turebe icyo biza gusobanura. Sinzi niba itandukanira ari kinamba cyangwa ari abanamba. Okay. Itandukaniro ntabwo ari kinamba, ni abanamba. Itandukaniro ntabwo ari amantreprise yoza imodoka, ni abayoza. Menya ntangiye kubyumva. Anyways, wowe kubyumva nawe ugusigaye in the comments, wasanga ndi kwitelefona hano. Uyu munamba ejo nzamupostinga, reba ukuntu baba kapu bamulikinga. Uyu munamba ndabona zikinamba, mbere ukuntu yosa ndamusigira kando. Namba ejo nzamupostinga, reba ukuntu yoza ndamusigira kano. Okay, finally I think I get it now. Birangiye mbyumvise. Okay, so washaka kujya kogesha imodoka buzuzu. Nshobora gutangira gusobanura ibyo nkeka ko ndi kumva ugasanganisha ibintu. Reka nceceke, reka twakire ibyo yadutegurire, ubundi twicecekere twinumire. Uyu munamba afite ukuntu yoza, mbere ukuntu abizi ndamusigira kano. Barayozaga nkabona nkanabura gatoya, bayikeneraga wariko nibayikeshe. Mico ukuntu ari kunyeganyega birashimishije. Abyina nk'abapapa. Abantu babyina nk'abapapa turabasuhuje, abantu ngo bapima babyina nk'abapapa. Indirimbo ndayibatuye rwose mu byubahiro byanyu. Twahuye by accident, sinarinzi iki kinamba,
iyo nyemeje ndemera kandi sinja ndifana ibi bintu nkoreye bizatuma ntajya handi uyikubise cyangwa nciye kukubunga mu twawe ba accident ariko listen ibi bintu nkoreye bizatuma ntayoboka handi hantu aha niho ngiye kujyanza aha ngiye kuhayoboka nta handi like umva twese tuba dufite story y'umuntu watumye tuvuga ati umva ndaguma hano ngiye gushinga imizi ahandi rwose banyibagirwe bitewe na situation uri kuririmba of course cyangwa uri kubamo hano rimara aratubeshya ariko hano rimara aratubeshya turabizi neza ko rimara aratubeshya right tuzi neza icyo ashaka kuvuga right namba ubundi modoka yanduye nikwiye kurenga ikinamba nono munamba ikoze horiraka. Did you see that eye contact? Did you guys see? When you're a shisho. When you're you. Damn. Damn. Hari ndoro umuntu akureba akakubwira ibintu byinshi. Like. Akureba umukobwa ntabwo ari koza imodoka. Hari nibindi ari gushaka inyuma. Hari ibindi ari gushaka inyuma. Kandi mica yamuvumbuye. Yamuvumbura ugatowe ngomba kukwitondera. Nubwo. Ariko rwose umuziki urashimisha umuziki uraryoha twikomereze ndabona zikinamba mbere ukuntu yosa ndamusigira kano uyu munamba afite ukuntu yosa mbere ukuntu abizi ndamusigira kano barayosaga nkabona musigira kantu nimba yabikoze neza musigira kantu nta muntu wanga ishimwe cyangwa gashimwe gashimishije rero tujye twiga gusigira kantu umuntu uyu muntu yagukoreye ibintu neza you have to appreciate abandi barayozaga ariko ntibayikesha ariko wowe ndi kuvuga ibyo ndi kwiyumvira nebo kono baba kapuma mu likeinga uyu munamba uyu munamba ndabona zikinamba ndabona zikinamba uyu munamba afite ukuntu yosa mbere ukuntu abizi ndamusigira kano. Okay, indirimbo birambaje ko ntari narayibonye kabisa ibintu ibintu abantu banyibukije bakoze neza cyane. Ntabwo ari akantu gusa umusigiye ibintu byinshi cyane mbega Jesus I like it it's ndakeka ko uyu mwaka nimba ntibeshye twabonye ko music abanyamuziki b'abanyarwanda batangiye gukora umuziki mu buryo wajya ngo baba banakina nka comedy baba bari kuvuga biga bashaka kudukwentertaining ariko banadusetsa banatugora kubyumva ariko mu buryo bwa I don't know how to say it in Kinyarwanda but these songs or the lyrics are funny in a way are comic they are comic like wajya ngo ni no buryo bwo kuvuga iki story ariko mu magambo yabo kandi twebwe bakaduha akazi ko kubwo kubimenya mbega hari ushobora kudesida kugiye kubyumva gutya cyangwa ukabyumva ukundi kuntu bariko bakurekera iyo choice rero ugasanga twebwe abafana twakiriye indirimbo tukadese tuyisobanure gutya arashaka kuvuga iki cyangwa arashaka kuvuga iki ariko ni uburyo numva buri creative ni ukuri amagambo yabo muri izi ndirimbo ari very very creative ntabwo guha choice imwe ntabwo guha amahitamo amwe mu indirimbo yumve gutyo ushobora kuyumva mu buryo nka bubiri butatu butandukanye so
nuburyo nyenga ko bwagaragaye cyane muri uyu mwaka urebye n'indi ndirimbo yakoze itwa igare ugasanga abantu ntibazi uko bagomba kwisobanura ese ni mu buryo bw'igishegu ese ni mu buryo nkuko bivuga mu magambo ye nta kintu tugiye kongeraho cyangwa gutekereza kimwe n'izindi ndirimbo zagiye zisohoka muri uyu mwaka z'abandi bahanzi batandukanye so ndakeka ko ari ikintu tugomba kubona nk'ubuhanga aho kugira ngo tukibone nk'ikintu kiri kibi cyangwa se kiri negative abahanzi n'ukungu kubarahanga baduha ibyo ubuhanzi bwabo cyangwa se ubugeni cyangwa se nzi bwabashije gukora maze tukabwakira cyangwa tukaburorera ariko niba ari ibihangano byabo kandi ngewe ndabibashimira ngewe ndabyakira n'umutima mwiza cyane so I love it abantu bagiye bambwira ngo Mico ntiwakoze indirimbo ye mwarakoze ubwo ndayibasangije ndasiga official video y'iyi ngiyi hano hasi muri description box kuko bisanzwe tubisangire mugende mwereke abahanzi bacu urukundo nanjye ubwanjye mutangiye bagiye mukanda subscribe kugira ngo dutangirane umwaka udacikwa na video n'imwe ya Chris Hoza. Sibyo turi kumwe ndabakunda cyane bye.